babo inshingano giheruka ari igihe ari umujama witwa Dich twasanganye ari kumwe na Gihozo umugore we ibyayo mwabonye na nyuma yaho twaje kubahuza n'uwo mukobwa Gihozo ibyo mwakoze wavuye mu kiganiro agenda kuri amasano noho uri kumwe n'umugore we official wa kabiri wa DJ gore ngo ni umugore wanjye uri kumuzana iyi ndaya ngo ngwenguri ari samahane ariko giho turimo turaganira gurinde wowe gira DJ mubana mu nzu genda umugore w'umugabo wanjye kiguru kimwe umva ne Nago nivanga mu byanyu wa muretse man wa muretse umva mari kaso ndamukubita umva umva sawa ugire soni cyane na soni na soni zira tazatuma tuzakurwa Yes, I'm going to say that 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 I'm going to say Instagram I'm going manager official kuri TikTok barikamo isyaka byareka mu cyarwanda cyaka kanya baniko manager on flowing inyuma amashusho ni kumwe na afisi ku mashusho meza cyane baramara cyane kandi ibintu byose bimeze neza cyangwa twamamariza amagana muri kuri screen ubundi tugendane ndi kumwe n'umukobwa witwa Gihozo kuri screen zanyu so bwa mbere so bwa kabiri ubu n'ubwa gatatu haje ndi kumwe n'umukobwa witwa Ange ni gikona cyujuje ibyangombwa nyamukana nyamukigo kikanasimbi tutu kuri ubu ngubu niyo iyoboye mu gihugu cy'u Rwanda dore ko abafana bayo bakomeje babwira mubaraka muganga ati dukeneye abanyamahanga yarababwiye ati ndabumva neza abana banjye ndabakorera ibyo mushaka kuri Pele Stadium I Nyamirambo ibyabaye mwarabibonye mu gihe ape yari mu myitozo wagira ngo yahuye na Rayon Sports bize ko mwishimye abafana ba Rayon Sports ndetse n'abafana ba ape ndetse n'abafana ba Kiyovu nsuze abantu bari anyway suri Nyamijos kje ni hiwacu mu biryo go 5 nyota anje meze ute meze neza cyane meze ute umukoga mwiza umeze neza ufite pressure cyane bamwita Gihozo umeze ute Mize neza cyane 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 ariko ariko no mukobwa ugira amahane mu gihe umuntu yamurakaje agira amahane nge ndakana k'Imana buriya nago bizi anje arakahita bikira eh bya tari nge buriyo ndakembikiraje ariko ukomeje ho gatoya bura none nasara anje naga azibagirwa muhanga kigali uvuye kuri stade ya muhanga werekeza Inyamijos ari huvuye ntagazibagirwa uburyo yakubiswe amabuye muri litiko mu gihe ari kumwe n'abafana ba APR bagaterwa amabuye n'abafana ba Reyo byo twakomeje kubinenga ariko anje wari maze iminsi myinshi abakunzi ba Kigali News ya 5 batakubona dore kera kuri ibyanyu makuru bindi bya 5 yego maze iminsi ariko ewa na nicyo gihe bunabonetse yego naguze impamvu uri hano nago nyise ndaza kwikubwira ariko impamvu mbivuze nago nzajya nkorera gitumo kuri tele gusa no mu biganiro nzajya mbigira gutya mikubite oya bitwaye ikize nyine n'utugwa gitumo nimba ari kutugwa gitumo ase burano kutugwa gitumura ni gitono ari se uno mukobwa mucyaje nago muzi shano kuri nago muzi mbishaje ndabona kumamenya nacyo bya bitwaye ndabona nazo nabaye wewe uyu mbishaje Gihozo uyu Yo ratekereza iki mpamvu no kwamwicanye ntabikubwiye wahereka bati ise abamwe naze ndavuye mu kiganiro uratekereza impamvu mwicanye ntabikubwiye nge ndikumva nyine ari umushuti ushaka kuduza umbwira ikizima ukubwira ibizima ibizima yego ndabona ari umwana mwiza twaba inshuti ariko ingabo z'u Rwanda zishuze polisi na zishuze n'izindi nzego zigiye zitandukanye z'umutekano ziri hose n'abarundi badukurikira bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda abari mu Bubiligi muri Saudi Arabia abari muri Canada abari muri Kenya mujya mudukurikira abagandi kuri najya mbabona YouTube irabinyereka ko abagandi njya mbona mu nkurikirana kuko njya mbona abagandi
abagana mu mize bite bagana mugamba mutya musuzurutya cye kirimo bakumve babikore bagomba kubikora babikore so cyo kuganira aka kandi navuga ko nicaranye n'abagabo n'abagore b'umugabo umwe guvuze te tugomba kuba umugore abagore babiri b'umugabo umwe se meze bitaho nta mugabo hari ego ariko none n'abagore batatu b'umugabo umwe niko navuga kuruhande rwanjye nago mbizi abagore bangana yo haritse Para da conta. Ako siaka none sinzi. Kuruhande rwanjye nago mbizi. Umbwira none uko nuzimeze ngabagore bangaye. Meza tubwire neza ngenzi ko nago umugabo wanjye deja mfite ngenzi ko afite umugore umwe. Ibintu utangiye ngo mu bicaye n'abagore babiri b'umugabo umwe aho hantu harimo ikibazo. Birande. Abawo nkingano giheruka ari gihe ari umujama witwa Dich. Twasanganye ari kumwe na Gihozo umugore we ibyawe mwabonye na nyuma yaho twaje kubahuza n'uwo mukobwa Gihozo icyo mwakoze wavuye mu kiganiro agenda kuri amasano noho uri kumwe n'umugore we official wa kabiri wa DJ umugore ngo ni umugore wanjye uyu nguyu Sherewa ngo ni Sherewa hano ni umugore dane DJ muziranye he banze nyibwirire neza DJ uramuzi ntago muzi uretse gato mbanze ngende kwa ngombwe ko nayo cisha make wowe bro subirira urambiye ngo umugabo wanjye atuza umugabo wawe uzu ufite umugore uwo mugore we ntago muzi n'ubwo nga rumva niwe shere wuyi hari nundi mukobwa batazira ntago kigana cyatambutse ntago nakibonye kabisa udafite amakuru ntago nigeze nyibona ayo makuru si nta nubwo umva usibye ko atari na ngombwa yuko ayo makuru ntana yamenya niyo mpamvu nkuzanye yego okay bazi umugore we n'uyu ako si yawe bimeze bite uwe ngo ndumbo nje sindana byumva bimeze bite uri kumuza n'iyi ndaya ngo nguri ari samahane ariko giho turimo turaganira gurinde wowe nje ndumugore gira DJ mubana mu nzu nje ndumugore w'umugabo wanjye DJ bimaze nige kinini rega bazimbire ndaye cyangwa sheri yo cyapana we tansiyo na nawe apana je na gukema we umva eh twaje tuza apana tutanasirira siya umbabarire wowe umva nange no kongora itonde gato winkoraho umva turanarwana kubera umugabo uzigomba nakoze umugabo we mumara gihozo kandi cyari kubonde mumara ngiye kingane cyane Niki kureba kuko turakundana Tugomba kundeba ariko Ariko ufite barabana mu Abana no Abana najyoze mu Reka nkubwize ukuri wowe umuvuge cyangwa nkumuzidire Kumvuga se kongoza Kisa kamaze tena nabantu cyane nabantu Zidire nizo ziri kumwongoza Nje umugabo wanje turabana kandi tumaranye n'igihe kinini Acha brage rekare Go mugira iki Tuka nimburi n'umugore we umva afite ibibazo ubwo se ubwo ubundi uri mugore nyabaki umuntu uvuga ashotora umuntu gutye ufu gukora ku muntu umva reka mubwe sikwe ne yari ko kumugabo wanje nakwica ubwo ngagukuramo n'isura eregaho na niso na ubwo ufite ko ari mu kazi ari mu kazi atata kuko ari mu kazi gukorera mu kazi minsi ari mu ntara hello ari mu ntara ufite ubifite gihamya Nyerekajya imeta wambaye irihe kandi wowe urayambaye nje ndi kumwe na wari ko munzu ubuse hano wicaye muri kwa buri kumwe ngire ngamaze iminsi hano ba mama gese ko ngiye yaragiye mu kazi yakubeshye umva yarakubeshye yarambeshye wabigize mu barari tumugore namu ze mpamvu nge munama mugaje kunyirasho nsanga umukobwa no mukobwa n'umukobwa babanaga mubese bari umukobwa babanaga mu nzu imwe uno muko uwo mukobwa akaba yari Sherwande wa DJ DJ umukobwa mu kazi birangira DJ uno mukobwa aryamanye n'uwo mukobwa baryamanye DJ yegukanye iyo story mbabaruhireke rekere iyo story njye nkubwira abana n'ubu ndabizi oya ndabizi ndabimbwiye wari oya je wari wabiteguye yagiye wari wabigamba yagiye ngo mu nyinire wo gutse ahubwo nije muri gukinira wa nzanye imbere kugira iki umugabo wa akunzanye imbere kugira iki tubanyigiye urumva tubanye igihe kinini cyane yambwiye ko yagiye mu kazi abana turavugana igihe cyose mufitanye abana abana yo mumbarize mufitanye abana
Nurse aba umugabo n'umugore ubwo se umugabo n'umugore nese twihurubya tubaye tutararubona se tuza rero uri mu maki uri mu maki ufitanye abana jewe turi guteka turi gukeka yuko mwitesheje ejo bundi twavuye murakeka gwiki je nshobora no kuba mwite nda y'ukweza ariko muri utandabizi cyangwa nane twi atera ninda we ndabona atari nawe wagutenda wenyine cyangwa ibyo byo bimenye umva ariko tubana mu nzu turi kumwe je nawe uri kuzana rero use muri kumwe reka mbyemere wenda ngiye uko muri kumwe ariko abagabo muri kumwe ngiye kumuza n'umukobwa muzima tubinshuti tubinshumva ako sanza muje niki nahubwo ako direde ziri kukongoza cyangwa ubundi nkumenagure nanisone ku mugabo wanje nabo nakongozwa na direde ko mbona uri kuwe uri kwigira kuwigira kuri iki se je rero namumva yamisemo nanje muhitamo umuje n'umuntu kwera yamisemo nanje muhitamo we ikintu abahurije nagira ngo mwese mumenyane urumva mushyire hamwe mumene nk'abasenge ko bemera abagore bane akomeza mubera akariye oya reka nkubwire umuntu wese igihe cyose wumva ko ufite umuntu ari muhamagare ubundi muhamagare tumwumve mu kiganiro oya reka kumuhamagara byo nta kibazo nabikora tu kambikore kumuhamagara shaka muhamagare kamuhamagare ndi mwibariza mu kiganiro yiwe ubundi warasenze namufata mwumva avuganye n'ibintu birenze ndatapfata no phone nyimene kugira ngo nabyemere ega nawe nani so nufite ubundi se bibunkoreye nibi kugira ngo ibi ibi ubunkoreye nibi ni surprise mwaretse nkamuhamagara oya ya uwo rumorera ibintu nazi reba nkejo bundi muhamagara cyamwihore bamuhamagaye Sheri wanje ari kubanza phone yayikuyeho. Je nkundana n'umugabo wanje. Je umugabo wanje turi kumwe. Turi kumwe. Nari kumuhamagara akadukiranura. Ndi kumwe n'umugabo wanje. Phone ye nayiriho. Wese wayihamagara. Wese wayihamagara. Wayihamagara. Anjiri kumuriro. Phone anjiri kumuriro. Urayigirara. Numiriza phone yanjye. Kabakobwa rero, mwabakobwa mwe. Urambiye ngo umugabo ari mu kazi ejo bundi namukwe kiganiro. Wa? Si ya none ibintu muri kuvuga. Mu kazi? Muri kunca. Ese ari mu kazi he? Ndeguye ngo ari mu ngambani y'umutima. Eh? Munzarire phone yanjye. Mu ngambani y'umutima. Kanje mwihamagare. Ndava mu sisi. Kanje mwihamagare. Oya muhamagare nakibaze. Muhamagare siko muziranye nimba mwarakoranye n'ibyo biganiro. Zo direde ndazigukuraho nzijugunye hano hasi. Wowe uyo misatsi nago bayikuraho ra. Wapi we nago wancubora. Ari rero umusatsi namera n'uwundi. Nakibaze kure. Mane, mu Rwanda ujye umenye ko ari amategeko n'amabwiriza. Mu Rwanda ari kumugabo wa ari bidasanzwe. Ariko hari bidasanzwe. Urimo mu Rwanda nagira sasa. Hari bidasanzwe. Akanago ari icyomeka no kurengo kigwe hari. Asi murafite kubazana uruhu ukagenda ukaryishe. Mane wowe urashaje ugeje imyaka y'igifungo. Ngiye kiciye hose. Nani son. Kuki nimba wowe udashaje? Ah si areka mubaze. Nimba njewe ngenda shaje. Kuki bamisemo gusaza kwangira no bikurura abagabo. Ako ibyo uzakora byose uzabije. Shamva cyakoze ndarenze gihozo ndarenze. Ije akanda zagaruka eja zagaruka he nazagaruka nzamugumana pa nabari kuita jena gawe mugore mushyashye nawe nahamagare turebe njende kanemere ko wenda yanamborotse ngawe nahamagarira wowe narimo natambika mu sheri nje namubwiye ah buretse si ya sheri nje namubwiye ati uki ukimbwira ngo nguyu ngubwo ni umugore wande oraya ni umugabo wanjye kandi sera wamubwiye gute bagomba kwita abafone naragaruka mu rugo ariko cyange ayikureho ariko nahamagara nagagomba kuyitaba none uramutegeka
Hoya ariko turakundana mba ndi gufuha gira arabizi uko mpfuha yaje kubinganzwa nyine nakaganzwa ariko duruko abana mutegeka ntarebe nubundi umugabo utagira urugo ahereramo ubwo urumva haragera gategekwa nyine akayobora ako subundi barakujyana nti bakujyana nani so ya nimba umva namana ushaka mahoro asema wenda reka nkubwire usibye n'umugabo wanje usibye ko nakubashye wowe ugira ngo urabona wambasha ndavuze ngo caha nago nakubashya caha caha vuze ngo iki je watuye ndamukubita umva mba gusaba ugira isoni cyane na soni gira tazatuma turwanje nawe tazatuma ndavuze je wagira kamaha icara n'uwo muzanye hano mariyo utananera umwabo nese je ni wa muzanye ko yose umva mana Yose ako kazingo ajyango uri mikweje brosi mikweje urabona tuga wowe uri mikweje byo ni kawembo bakomeje uri mikweje mikweje urayizi gihe rukagiye bahamana na gakobwa kananutse kameze nk'iyo base iyo bahari habatunga brosi nani soni ku mugabo wanje byose byahita bihagara sani meta mwamba Which akonje mbana nawe munzu kae turi gupanga no gutera igikumwe none siko nange tubana ufite gihamye turi gupanga gutera igikumwe ariko nje nawe hano tsimbere isi yose urabanga murabana kare nawe yarabikubwiye yuka nkunda ariko narabembwiye imbere ya neze icyo umwana yagiye mu kazi nicyo muba akazi mara gukorera aha ngaha kugiyese ko ntari kuba mbona se gute wamuherekano ari yese kugiyeme amba nkubwirire ntabwo ndusenye kureka nkwa makuru nuko DJ maze iminsi ya muri itanu mubona ari kuri uyu nguyu kandi ikindi kiyongeyeho mukanya na mpamagara nyitana mwa ati se twaje guhura tugakora ikiganiro arambwa ati bintu bankore ntanicyamuza nawe ndabasa uri hehe ngo ndi kuri wa mukobwa wabonaga na wa wundi wagiye ewe none se nago yakubwiye ngo ari kwanje nese nimba atakubwiye ngo ari kwanje njyewe umugabo wanjye urabizi iyo turi kumwe turagenda tuba tumeze gutya dushobora gutandukana wowe ko narakunaniye muragendana muragendana urambona se njye umbona ugomba kumbara njye ndi ku rugero rwanjye nawe kigo nyinshi yatuma ni reka nkusabe nani reka ngwiye anje nuza anje tube ko ari mu kazi akazi arimo gukora iwawe uzamwishyura umva nawe yarabikubwiye njye nawe twapanze kubana mu kwagenda igikumbuza ahubwo nzanagutumira nibwo ibi musetse ndabizasanze bansetse nani isoni gusa kabozinyo ndavuze ubu si wawe barakuzi wawe barakuzi wowe wawe barakuzi njye baranze usibye nawe inshuti ze ziranze igihe muva hariya umva wandaya misemenya y'ukuri n'indaya ahubwo mutanabana reka mbyemere ko ndi indaya mwamaze kuhava duhita tujya iwabo uri kumva iki gicucu se kiri kuva kuki batamubajije ati dufite nani isoni ahubwo we ntiwarezwe ntabwo warezwe wowe ntabwo wigeze cyangwa uzi ko ubu rero uzabukora kuri uriya mugabo shana nimba utarezwe niwe ahubwo turakundana njye nawe turakundana uzi ko ayo waraka korowe gusa uyariko siya ntabwo yamenyera kuko nakavuna ntabwo ukanze ntabwo nivanga mu byanyu wamuretse umva mara kadusoze ikiganiro fisikatinga reka dusoze ikiganiro